Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vide Frank nkuko bisanzwe nizere ko muri tayari kugira ngo tubane muri aya makuru atari hivumbi aca kuri Rwanda Paparazzi TV. Niba uri tayari ni byiza cyane ukaba wahageze reka ngukubita ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru nanone tugiye kuba tukugeza kuri uyu munsi wo kuwa gatanu. Ministre w'Ingabo za Ukraine amaze gutangaza ko atangarije ibinyamakuru bitandukanye ko bamaze gufatwa umwanzuro wo kohereza ingabo 1,200 zigiye Zapolizizia, ndetse aho yatangarizaga aya makuru bivugwa ko izi ngabo zari zamaze kwerekeza Zapolizizia ndetse zimwe zamaze kuhagera. Nta handi hantu zoherejwe ahantu hitwa Orkive ndetse na Vasilika na Vasilika, no kuvuga ngo Orkive na Vasilika na ahantu hajya gusa naho hegeranye ariko hitaruranyeho. Gusa iyi Vasilika ijya neza kwegera umugezi wa Dnipro usa uva za Kherson na Militipolo ugahita ukomereza hano za Zaporizhia. Rero ingabo z'abanya Ukraine 1,200 zikaba zimaze koherezwa muri iyi ntara ya Zaporizhia ngo nta kindi kintu bashaka. Aba basirikare baje gutiza abandi imbaraga abari Pochi ndetse na Hoslanka kugira ngo barebe ukuntu bashobora noneho kurwana badasubira inyuma, barebe ukuntu bagaruza uruganda rwa Zapolizizi. Ministre w'Ingabo avuga ko abarusiya babasabye kuva kuri runo ruganda kuneza bakanga, ariko noneho ngo bagiye kumvishwa n'amasasu. Mukanya nekanze noneho nze nkuramburire neza iyi nkuru turebe, hanyuma turebe ukuntu izi ngabo zije guhangana n'abarusiya bari hano muri Zaporizhia. Nguhaye ikaze wowe uri muri Asia ndetse na Asia, mushobora kuba muri kudukurikirana 5 kuri 5 mudahwema kuba muri kumwe natwe muri aya makuru atari hivumbi tugenda tubagezaho, ndetse mukavuga muti uko byagenda kose tuba tugomba kuba twicaye hano rwose turi kumva amakuru twumva uko isi ibirimo iragenda. Bori bitangaza harimo abantu bamwe na bamwe bavamo bakaza bashaka kwigaragaza bakora utuntu dushya. Rero kugeza ubu aho turi naho ngaho nizere ko abatuye mu Buhinde, muri Oman, hano muri Dubai, mwese abanyarwanda mwagiye gupagasa, tubahaye ikaze tutibagiwe n'abari muri Qatar, muri Asia, mu Bushinwa ndetse na Philippines, ahangane muri Korea ya ruguru ni yepfo, tutibagiwe Japan muri Tokyo. Hari abanyarwanda rwose bayikorerayo bajya banabuhereza rwose ibicuruzwa mu bihugu byacu bya Afrika, namwe tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru atari hivumbi. Ngaho mugerageze mufata ayo makuru besharinge ku nshuti zanyu ziba hanze, ibimbe babwira kenshi cyane yabaye nk'indirimbo, mujye mubikora noneho. Abana n'ushaka kujya abana natwe 5 kuri 5 ajyaza noneho turebe ko twakwibanira muri aya makuru. Jyewe ndihuse mbajyanye mu makuru, rero aho tugiye nta handi ni Zaporizhia. Ahangaha hamaze kwandika izina kubera uru ruganda. Uyu ni ministre w'ingabo za Ukraine Alexei, niwe uzindutse atangariza itangazamakuru ko byanze bikunze ingabo z'abanya Ukraine zigomba kuba zageze muri Zaporizhia nta kindi kintu kizijyanye. Ahangaha ngo bagiye gutiza imbaraga ingabo z'abanya Ukraine ziri hano zitwa hano mu mujyi wa Prochi ndetse na Hoslanka. Ahangaha ni muri Zaporizhia, ariko hakaba iyi mijyi ibiri ikaba yari yarafashwe n'ingabo z'abanya Ukraine mu minsi yashize, noneho bakaba babohereje mu bindi bice ahangaha nka Orkiv ndetse n'ahandi hitwa Varaska. Varaska iyo urebye ku ikarita ya Ukraine hano muri Zaporizhia uhita uyibona neza yegereye umugezi wa Dnipro. Rero uyu mugezi wa Dnipro niwo urebye uyu mujyi usa naho ari huri. Rero barashaka kugira ngo
barebe ukuntu bashobora kurwana n'abarusiya bari ahangaha bari hano muri Zapolizizia ndetse banareba ukuntu bagaruza uru ruganda. Niho Alexei yakomeje avuga ati ingabo z'abarusiya bazihendahenze kuva kuri runo ruganda, bakomeza bavuga ko badashobora kuhava. Oni ibasaba kuva kuri runo ruganda, bavuga ko badashobora kuhava ngo nubwo byagenda gute ntabwo bashobora kuhava. Rero nkuko amakuru avuga, Alexei yavuga ko badashobora kwihanganira na gatoya, uyu mu badashobora kwihanganira na gatoya ingabo z'abarusiya gukomeza zifite runo ruganda kugeza kuva ubwo bafata umuriro wa runo ruganda bagakomeza bawohereza mu gihugu cy'uburusiya ndetse no mu zindi ntara zikontororwa n'ingabo z'abarusi. Ati harageze ko byanze bikunze uru ruganda turugaruza. Ati kandi bakwabinginze kuruvaho kune kugira ngo haze izindi ngabo zibasha kuba zaha umutekano uru ruganda. Noneho barabyanga ndetse baherutse no gutangaza ko nubwo byagenda gute batazigera bava kuri runo ruganda. Rero natwe turavuze tumaze iminsi turimo rwose tureba ukuntu dushobora kuba twakohereza ingabo z'umutwe udasanzwe kugira ngo zihangane n'abarusiya bari hano kuri runo ruganda, barebe ukuntu bashobora kurugaruza. Ubwo Alexei muri iki gitondo cyo kuwa gatanu yaganiraga n'itangazamakuru, bamubajije ko nimba koko bashaka kugira ngo bagaruze uru ruganda rwa Zapolizizi, aravuga ati ni uwuhe mutekano ushobora guha abantu bagukurikira ko uru ruganda rudashobora kuza gushwanyaguzwa cyangwa rukaba rwashobora kuba rwaraswaho mu gihe mwiyemeje kuba mugiye kurugarura. Kandi kurugarura byanze bikunze hagomba kubaho intambara hafi narwo ndetse n'imirwano irwegereye. Niki ushobora kubwira abaturage cyangwa se abandi bantu bashobora kuba bari gukurikirana aya makuru ko uru ruganda utaza gushiduka rwarashweho? Alexei yavuze ko ahantu haba hari kubera imirwano rimwe na rimwe uba ushobora no kuba wafata risque. Aravuga ati natwe iyo risque twiyemeje kuyifata kugira ngo turebe ikigomba gukurikira, kuko ntabwo dushobora kwihanganira yuko Uburusiya bukomeza gukoresha umuriro wa runo ruganda nkaho ari uruganda ruri mu gihugu cy'Uburusiya. Ati twabivuze kera cyane, ndetse n'umukuru w'igihugu Zelensky arabibasaba babwira yuko bakwiye kuva kuri runo ruganda. Ibi ngibi twagiye tubivuga cyane, naho kuba hashobora kubera imirwano uru ruganda rukaba rwaraswaho cyangwa se rukaba rwatera ikibazo, ibyo ni ibintu umuntu aba ari gutega ganya, ndetse ubu nagomba no kuba wanatekereza ko binashobora kuba. Ariko nanone ntabwo dushobora kubyihorera ngo kuko turi gutekereza yuko uru ruganda rushobora kuza kugira ikibazo. Icyo tugomba gukora ni uguha amabwiriza ingabo zacu uburyo zigomba kurwanamo n'uburyo zigomba kubona runo ruganda batigeze barukubitaho amabombe cyangwa amamisile kugira ngo barebe ukuntu bahirukana ingabo z'abarusiya. Nibwo yakomeje avuga ati byari bimaze kuba inshuro nyinshi tugerageza kuba twabohoza uru ruganda, ariko kandi twajya kuhagaba igitero rimwe na rimwe tukabona tubangamiwe n'uburyo twabonaga ko ingabo z'abarusiya zigenda zikurura ibirwanisho byabo bakagenda babyegeka hafi neza na runo ruganda. Ingabo zacu zigahita tubasaba kubyihorera kugira ngo bo gukomeza kurwana begereye uru ruganda, ariko noneho ubu twabyiyemeje nta gusubira inyuma, tugomba guhangana na zino ngabo z'abarusiya ziri hano ku ruganda rwa Zapolizizia kugeza turubirukanyeho. Ngayo nguko ingabo rero zigiye kuba zirwana hano ni ingabo zisanzwe z'abanya Ukraine ziri mu mujyi wa Orkive, ndetse n'izindi ziri hano n'izindi ziri Vasilika. Rero izi ziri Vasilika nizo bohereje kugira ngo zize rwose zihite zihangana n'iz'abarusi. Nakwibutsa ko hari ingabo zindi z'abanya Ukraine ziri Poch ndetse na Husilanka zimaze hafi by'umweru nka bibiri cyangwa kimwe zarafashe uwo mujyi, ndetse bakomeje no kujya bazishinza ko arizo zajyaga zikunda kurasa ku ruganda rwa Zapolizizia. Kugeza ubu rero reka dutegereze turebe ikiza gukurikira
nyuma yaho izi ngabo ziziye kuba zije kugerageza kureba uko zakwataka muri Zapolizizia, nakubwira ko aha ngaha hariho ibirometero hafi nka 90 kuhava ujya mu murwa mukuru wa Zapolizizia, ari naho hari nanone ikindi kigo kinini gikomeye cyane cy'ingabo z'abanya Ukraine. Aha, reka rero dukomeze turebe ibi nanone ibivugwa mu zindi ntara zahanga za Ukraine. We ntuje kure, jyewe mukanya ndaza kureba ko nabona makuru nanone ndi kumva ari gukomeza kuvugwa muri Kherson, naho ngo hari imirwano. Ntuje kuregewe, ndaza kugerageza ndebe ukuntu nashobora kukugezaho ayo makuru ari kuvugwa muri Kherson ndetse na Militipolo, naho ngo ingabo z'abanya Ukraine zaharashe. Uko byagenda kose ndahari 5-5, we ntuje kure. Niyo mpamvu nabyiyemeje ko tugomba kujya tubakubita ama breaking news. Uwiteka bahezagire, ndaje mukanya.